none kubera ibintu biri inyuma turaza kubikora nyuma sivyo bintu zo gukora ibintu mpanumva bureke tubikore nyuma reka nsome ino mirongo mike gusa nindangiza mpa abandi umwanya kugira ngo bakore nabibindi niagira umuntu dusomera muri Yuda igice cya mbere n'umurongo wa 11 n'uwa 12 n'uwa 13 undi wihuse adusomere mu Bikorinto ba mbere ibice 10 n'umurongo wa 7 kugera ku wa 10 Yuda ni igice kimwe umurongo wa 11 uwa 12 n'uwa 13 bazabonisha no kuko bagendeye mu nzira ya Kayini bagahomboka birukanka none barangiza sukuyigenderamo ngo bagahombokera birukanka birukwankamo batirinda bakiroha mucaha cyabara wohejwe nibiguzi bakarimbuka mu bugome bwa Kora bagasohora mu bugome bwa Kora abo ni ntaza mwisangira yanyu ntaza niwe y'intaza mwisangira y'urukundo rwanyu ni ntaza mwisangira byanyu byo gukunda siko nari navuze se ni ntaza intaza iwe y'intaza intaza mwe mwabaye mu mato nirijya guye ribagihishe bagita gute ibuye gintaza eh ni ntaza abo ni ntaza mwisangira ryanyu ni ibuye gihishe byo gukundana igihe muha mukundana abo muzamuye basitara bagasangira namwe mugihe muha musangira ibyiza bigaburira badatinya garukiraho genda reka tubwihute genda mu mwibikorinto ba mbere ibice 10 n'umurongo wa 7 n'uwa 10 abikorinto ba mbere ibice 10 umurongo wa 7 n'uwa 10 abikorinto ba mbere ibice 10 umurongo wa 7 kugeza ku wa 10 haravuga ngo nuko rero ntimugasenge ibishushanyo kuko bamwe muri bo babisengaga kuko bamwe mu butayu babisenze kuko byanditswe ngo kandi biranditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa ngo bamare kubisenga bicazwa no kurya no kunywa bahaguruswa no gukina ngo barangize basohora mu mikino kandi ntimugasambane kuko bamwe muri bo basambanaga bamwe muri bo nabo baguye muri ico cyaha bigatuma hafa abantu inzovu ebyiri bibatera gufusha abantu benshi mu gihe kimwe n'ibihumbi bitatu ku munsi ibihumbi bitatu kandi ntimukagerageze umwami wacu nacyo ntimukagerageze imana yanyu kuko bamwe muri bo bamugerageje nacyo cyabakigwemo cyo kugerageza imana bakicwa n'inzoka inzoka bituma ibagira bamara ntimunakivovote kuko bamwe muri bo bivovose bakicwa n'umurimbusi ibyo byabereyeho urangiza konyine uvuze ibyo byabereyeho akubwira ngo kutubera akabarore twebwe kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoweho n'imperuka y'Imana ab'imperuka isohoreye haribo twebwe dukomere Imana yacu amasha nanejejwe no kubabwira ibyaha birindwi Imana yanga urunuka ibyaha byose Imana irabyanga hari ibyaha Imana itazayihanganira umuntu abisohoyemo habe n'ubwo wowe urinde ibi Paulo yarusha bisurinya aravuga ngo ibi bibabere reference bibabere akabarore ndababuriye bamwe mu bwoko bwacu babiguyemo dore ingaruka bagize ndabibabwiye ngo ntimukabigwemo mwebwe mugize amahirwe yo kubimenya mbere yo kubigwamo haleluya cyacya mbere hano yavuze ngo ntimugasenge ibishushanyo cyo ni cyaha Paulo yabwiye abikorinto ntimugasenge ibishushanyo niba iki ni icyaha kibi cyane uzobona ibishushanyo ibigirwamana byinjiye mu rugo rwawe dore ingaruka ikintu kizokwereka kuko abantu bari mu bigirwamana dore ibintu bitatu biza bibiranga ni ukurya no kunywa no gukina iyo abantu umwuka w'ibigirwamana winjiye mu bantu bazasohora mu bintu bitatu kurya no kunywa iyo tuvuze kurya no kunywa ni ibirori biza bizamuka grafike y'ibirori zizamuka
baza barema ibirori bitabaho cyo gihe nuzobona ubwo icyo kintu ibirori kibirazamuka buri weekend uzomenye ko mwuka wibigirwa mana barimo cyakabi baza bakina baza baba mu bintu bimeze nk'imikino ari abagabo nubona umwuka w'ibirori kurazamuka niho abana b'imana bashyiriye mu birori ba Yohana imitwe yabo yatanzwe mu birori ibirori iyo bizamutse n'umwuka w'ibigirwa mana ubaho uzamutse ngo bazabicazwa no kujya no kunywa ngo bagasohora mu gukina mwirinde iki kintu ntikikinjire niba cyane ninjiye mu muhanda uzohagarare ku izamu ntikinjire mu rugo iwawe umwuka wo gusenga ibigirwa mana ni mubi cyakabiri aravuga ngo ntimugasambane iyo umwuka w'ubusambanyi winjiye mu bwoko abantu baza bapfa bitunguranye benshi mu gihe kimwe kandi ntiyaba ibisobanuro kwa zibona gusa abantu ko barapfa impfu zidasobanutse ni umwuka w'ubusambanyi waragwiriye niba mubona impfu nyinshi dufite umwuka w'ubusambanyi waratwinjiranye mu buryo buhagije ngo kubera baguye mu cyaha cy'ubusambanyi ngo byatumye bapfusha abantu benshi cyane umunsi umwe ibi ni icyaha kibi cyane icyaha cy'ubusambanyi kiza kizana impfu urupfu mu rugo kandi mu isezerano rya kera iyo tuvuga impfu ntabwo ari fiziko isezerano rishya impfu zo mu isezerano rishya ntabwo ari ugupfa gucya fiziko ni ugupfa mu isi y'umwuka bamwe biri zivuga ngo bapfuye baha isezerano rya kera iyo bavuga kugwana mu isezerano rya kera ntabwo ari ukurasana twebwe uburyo tugwana mu isezerano rya kera bitandukanye n'ubwo ba Dawidi bagwanaga ubugize ngo ugwane nka Dawidi wobagwaho icyaha ubugize ngo ufatire mashini igana utangire urasa abanzi bawe gucye ni wowe wogira icyaha kurusha umwanzi ariko twe uburyo tugwana ngo ntumeze nk'uko abisi bagira gute bagwana icyaha cy'ubusambanyi kindi ni icyaha cyo kwivovotera imana nako cyo kugerageza imana umuzi icyaha cyo kugerageza imana ni ugufenta imana nk'ibi mwene data amaze kuvuga perezida ukaze ufenta imana ngo ibi narabikoze ntarabikoze icyaha kibi cyane ukaze ukireminga ibyo utakoze ukaze ubwira imana aba bantu Safina bakiguye miki nicyo cyacyo bibiliya izo cyita icyaha bakoze Safina n'umugore we baguye Ananiya na Safina baguye mu cyaha cyo kugerageza imana bagerageje umwuka wera w'imana abwira imana ngo urabizi ngo ni ukuri ngo ni ibizonyine ngo ni ibizonyine ni ibitwaye ugurishije Petero aramubwira ngo kubera kugerageje umwuka w'imana kubera kugerageje gerageza imana ukaze uyibwira ibintu utazukora cyangwa ukaze uhishwa uzihe ibiki kiza gituma abantu ni icyaha kibi cyane iyo cyinjiye kiza gisohora umuntu mu buryajya ubuzima bw'ubujyajya ukicwa n'inzoka kindi cyaha ni icyaha cyo kwivovota iki kiza ni mubyara wo kutanyugwa biravukana no kutanyuka nubwo ura wivovotera imana yakuzanye hano urivovota ukibaruguru warivovotaga uri mu nkambi warivovotaga nka wa wundi batubwiye ngo ngwise yamukatiye kumufasha udashimye zahora ivovota gusa mana we kubera ikarije cyaha kibi cyane uzobona umugore wawe yafashwe n'ibyo cyangwa umugabo wawe uzokomeshe umubwire ngo yewe ureka kuzanisha no mu rugo wikwivovotera imana imana yabwiye abanyisiraeli niki nagombaga gukora ntakoze kugira ngo munyiture ibimunyituye kubera icyo kintu kubera ko mwana niwe kunyugwa kandi nkaba narakoze ngo narahinze kuramo amabuye n'ugwiri ndabazitirira ntegeka ikirere gitanga imvura niki ntakoze ku bwayo ariko aravuga ngo uko mwanze kubimenya mugakomeza mukivovota ngo cya mbere ngo nzotegeka ikirere kutongera gutanga imvura kandi ngo nzokuraho uruzitiro bamaze inyamaswa zibinjirane zibanyukanyuke
twebwe tugira itegeko rimwe gusa uhora dushima imana mu bibi no mu byiza titugira umwanya wo kwivovotera imana nubwo yo bitarabikora duhora mu isi duhora mu kibanza cyo gushima imana nubwo byo bigifite imyaka bitarara twebwe twateretswe mu kibanza cyo gukora dushima imana icyaha cyo kwivovotera imana haleluya Yuda yandikira bene wabo b'Abanyisiraheli arababwira ngo muramenye ngo nimugasore mu cyaha nimukagendere mu cyaha cya Kayini icyaha cya Kayini cyasobanuraga iki ni icyaha cy'ishari yagiriye mugenzi w'ishari cyaha cya Kayini bisobanura ishari yagiriye mwene se amena bimugeza ni ukuvuga ngo ishari ryarakuze iyo ishari rikuze rimena amaraso ishari ryose iyo rikuze rizari sohora mu kumena amaraso cyaha cya Kayini ravuga ngo ntimukagendere muri icyo cyaha ngo nkuko Kayini yakigendeye ngo bikamutera kwica umuvandimwe kamena amaraso y'inzira karengane ntimuramenye uzobona ishari kigiraje kuzamuka uzogerageza ukuntu winjira amasengesho ugiki nirizamuka uzomena amaraso kandi y'inzira karengane pana y'abantu mfitanye ibibazo arababwira ngo bagahomboka bagana mu cyacyabara cyo kugusha abana bima cy'ibiguzi hari abakristu bagurisha abandi kubw'ibiguzi baramu nta kindi yakoze uyu baramu yari umuntu ukorera imana mwibuke neza ko baraki yigeze kumutumaho abantu biwe arababwira ngo nimurare hano mbasa imana numve niba nogeye ngo abajije imana yamubwira ngo ntugende arababwira ngo imana yambujije nimusubireyo ngo baramu baraki yongera ibiguze basubira inshuro yindi ngo agezeyo arababwira ngo nzuzesho imana kubera umugambi mwiza ari mfite iraruha ivugisha ifarashi yari yariho ifarashi iravuga itazivuga kugira ngo imuguze ariko aranga aragenda aravuga ngo ibiguzi nariye sinshobora kureka kugenda kuva mu bwoko bw'Imana ntibyakunda iyo wakiriye ibiguzi bizabigusohoza mucya mu buzima bwo gukora proje zo kugusha abana baramari mu bantu bakoze proje yo kugusha Isiraheli proje un proje yitsaza arayelabora aya Baramu aramubwira ngo gusa ikintu nsi njyewe ndabaza abo n'ubwoko bw'Imana naje ndi umubamwe bayuba ndakubwira proje mwizoba marabose ugende uwambika abakobwa bawusa amazi bashiremo inzoga urebe ikintu kiri bubi proje abantu bazagusha abandi birizo bivuga ngo ibigusha ntibizabura ariko ishano ku muntu bizana ngo ikimukwiriye ngo ni uguhambizwa usiyo hano umwe bakashukunywa mu nyanja cyacyo kukunda ibiguzi kwari ukagoreka n'ivyo ukaruhuka ubugingo bw'abantu haleluya haleluya Yohana aravuga ngo ibaburoni ngo mugihe cy'ibaburoni ngo isoko ry'ibaburoni mugihe kizaza ngo azabagurishwa ibintu by'igiciro cyinshi cyane ngo bimwe byazahabu n'ibindi by'ifeza ariko aravuga ngo hari indi product zahiyongera ngo ubugingo bw'abantu ngo buzaba bufite igiciro aravuga ngo product ziyongera mu gihe cy'imperuka kibaburone ubugingo bw'abantu buzagenzwa abantu bazogurisha ubugingo bwabo bazobuha agaciro bazandikaho ngo bino ubugingo bwanje buhwanye n'ibihumbi bitanu by'amadolari buzahabwa agaciro abantu benshi ubu nyine ko barajya amafaranga baguzwa ubugingo bwabo yabaye ibishoro abandi bayubakiye amazu abandi bayaguze amamodoka ibishoro by'ubugingo bwabo gihe kibaburoni cyanyuma ubugingo bw'abantu buzaba buhabwa agaciro nabwo buzoboneka nka product iri mu isoko haleluya haleluya arababwira ngo ka ngo bibarabajana ngo ntibagarukira ku cyacyabara ngo birabasukuma bibajana mu bugome bwakora bisobanura kugomera imana kora niwe mugabo wa mbere watangije proje yo kugomera imana wa kabiri wa mbere ni satani buri icyaha yazize kugomera imana yagomeye imana agumura n'abantu
Kora ni mu bagabo bagomeye imana mu butayu na Mose cyaha cyo gukomera imana kwarukagumura n'abantu ngo tuyigomere niba aho ho imana yo mu ijuru yavuze ngo yamanuwe no kubarimbura iyo ugeze mu ntambwe yo kugomera imana Imana izaba imana kubwayo ikamukirimbura kandi ikakurimburana nabo wasansibirije kugomera imana bizahabirindwe ugomba kwirinda mu buzima kugomera imana kugomera imana ibi ni ibiki haleluya shuti bavandimwe uru rugendo nugo kwitonda nzambwira abantu ngo niba ari urugendo rubamo traffic rukabama amatara menshi n'urugendo rusha mu ijuru nta freeway irubamo n'urugenzi urugira ama stop ukaruhuga hararuka uzuhagarara ugategereza igihindi igenda ugahagarara umwanya muremure abantu bazabihuta muri no rugendo inzanye bwo muhanda bakiyeho ikoza wifuka gute ni gute keretse ari buhora mu buzima bwo kugonga iyo wihuse muri traffic uragonga rugendo rusha mu ijuru n'urugendo rwo kwitonda ugenda witekerezaho umunsi ku wundi ukazubandese ugahagarara uku ndacyabirimo niko bizabigenda naho muri freeway kandi ndi wubona umwanya wo guparika ngo wibase tumvise ko waparitse polisi bikugezeho nta muntu bari bandikira muri quartier yahagase polisi ndi yose ibizi ko ugeze iwawe cyangwa se hari umuntu urindiriye uje gufata nta muntu je ntimuza mukora amahuba nta muntu baza bafatira kuri freeway hari umuntu wari wategera kuri freeway hari basi zihagarara kuri freeway aho none nuko uvuga ngo rero urugendo ruje mwiju uzugenda uhagarara buri munsi kuvuga ngo se ndaca uracyari uwanje mwami naje ndacyari uwawe ukabaza umugore uruhande rwawe turacyari kumwe mu rugendo ntimukaza mwiruka nta emergency bigira ibintu bije mu ijuru si emergency kazuba zaba mwabana murakiri ngimana pole pole us huko bibizaha bibizaha bibiri zivuga ngo satani ngo ni umugenza muzu umugenza en commerce mucuruzi niko muri Ezekiel bazavuga ngo ni umugenza bazamwita amazina nkangaha umushukanyi umubeshi umugenza ni ukuvuga bibiri zivuga ngo nta muntu uri munsi y'izubugira ubwenge ka satani bibiri zimuhamya kuko ari umunyabwenge wa mbere mu buriganya nta muntu n'umwe wambaye umubiri wo satani satani uza wiyambika inshusho ukayihobera ariko ni umugenza ngo azaza buri gitondo abone ntaruko umuntu w'umugabo ndi wogura ariko umuntu w'umugabo yuka mama ari cyumwe ratarakariye umugore kaza kuzana umugi ndaguha Ron kandi ni free tufite discount biri kuri sale Don't worry. Ntabwo nzoza kukwishuza. Ariko uzibesha ugure Satani. Uwo munsi azakuraraho. Nyishura. Ariko iyo hagenze. Ni umugenza. Uzubaza. Urebe niba umugore atarayaguze. Urebe niba umugabo ataguze. Urebe niba abana bataguze. Uzubabaza. Mwabana mwe. Muzamubwira ngo yubu. Yagaze atangira abana ibitambaro uko yaberetswe. Yagaze atekereza ko umugenza yoba yabasanze mu mafete. Shobora kuba mwaguze zitwirirwanya agatanga ibitambo byo kubacungura ntabwo twirirwanye na ariko umugore arimo kumara icyumweru utaho mubaza uracyari mu rugendo niba ari ikintu cyegeranye no gukiranuka no gukiranirwa ni ibintu iyo bivuye mu ntuzi ubimenya uzubimenya habaye circonstances runaka biregeranye no kubwira ngo ni iki niki ni ibintu ni kimyowe y'amazuru ni ibintu byegeranye ntiwomenya ko wanyereye tuse ubimenya habe na Samson ntiyari yamenye ko yaguye yabimenya ari uko ababa ibimugerageza bimugezeho yari azi ko agifite imbaraga ze zose kandi yari azi ko umusatsi wamuvuyeho ariko nta makuru yari azi ko yaguye ntayo yabimenye ko ibintu byahindutse ariko abafilisitiya bavuze ngo inyagambure biranga amaso gana yanyuma bakimufata gutya ngo giraga ngo yarazi guca imigozi ngo agirarage aravuga ngo meze nk'abandi bagabo bose byarangiye nari nzi nko kiri umugabo
zarangiye kugwa ibyo bita kubonera no gutungana bya Kristo kubivamo ntuzi ubimenya ntabwo ari urugendo uzugenda ni ibintu niko kwakunda uzutekereza uri hano ukamutekereza ruguru muzikunda uzoroha ukukera ngeze ruguru nibuse n'imihana y'iwacu n'inzuzi z'iwacu ariko kindavugana namwe niko kuva mu bushake bw'Imana bizabimera ntikujya gatoya uzugura mu uzuguru havugana n'umugore kuri telefone ukagura umugore ndiyomenya ni ibintu umugore ntazamenya ko umugabo yaguze n'umugore nta duhimana icyubahiro hallelujah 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 muramenye tora navuga ngo ibi bibabera kabarore mwebwa bimperuka isohoreye ho mwabagabo mwabagore mwe bitubera kabarore ubwo tugize amahirwe yo kubimenya tugende tubihunga kugira ngo ntitwizanire ishano mu miryango no mu migihugu kuragira ngo gusambana zo buza umuntu kuri imbano kuragira ngo gusenga ibishushanyo zo buza umuntu kuba umuyobozi runaka ariko hari ibimenyetso iri mu mwuka uzugenda umenya buri kandi kose uzugenda umenya buri kandi kose kandi iyo kandi Imana yakuvuyeho nukuri abantu bakubabaza gutuka uzutukwa nabo nabo wareze cyo kintu cy'abere neza neza iyo wavuye mu utange kuva mu shake bw'Imana abana wareze bazagutuka tuvuga ifite kikwingira nuko uvuga ngo Imana ibarakuyeho uruzitiro ukuga ukumuza mubona ibintu amakosa yacu atabaho ni Imana yazitiye umunsi yokuraho uruzitiro ukivovota cyane igakuraho uruzitiro ikahagarika n'imvura ikareka no kukura imifatangwe nukuri abantu bose bokumenya ariko Imana kubera ari urukundo izitugumishaho uruzitiro kugira gusa ngo itwihanganire twese dukiswe kuko Imana izivuga muri Ezekiye ikavuga ngo kuko icyifuzo cy'Imana ngo sinifuza ko hari n'umuntu n'umwe worimbuka ngicyo cyifuzo cy'Imana niyo etaje Imana igira muri Bibiliya izivuga etaje y'Imana icyo bita icyifuzo cy'Imana ngo nukugira ngo umuntu ngo ndiyakagire n'umuntu n'umwe urimbuka nicyo cyonyine niyo mpamvu uruzitiro rukikuriho nubwo uri mu makosa kira kwihanganira ariko imbabazi z'Imana umunsi zakuvuyeho uzomenya amakuru yawe tawe yabwiye jote bavandimwe nibi Imana yo mwijuru ishaka irashaka ko twirinda muri byose niko Paul yabwiye Timoteyo aramubwira ngo kibitsanyo wabikijwe ngo uzukirindisha umwuka wera utubamo niyo mpamvu ibirizo tubwa ngo twuzure umwuka tukirindisha umwuka wera ugira gute utubamo mwirinde ibishushanyo gusenga ibishushanyo mutazasohora mu mafete menshi abakristo ntiboba mu mafete ubu nyine noneho hari amafete umuntu arimo andese ibi noneho byo niba uko ibintu bihabikura ejo nzokora ifete y'uko ndesha ya ibyo byo nimureke kubiseka ni ibintu save the date muzoyibona save the date uko onsa ndi inzobe ndi igikara naturusaha fete z'uturere fete z'abana fete z'abagore fete z'imyaka tumaranye n'umugore kaho tuhatura fete z'iminsi maze nsirimba muzuzibona amafete ikanisa ntiryoba rikimara ukwezi ridafite fete ntibibaho ni ukubirema niba bidahari tukavuga ngo nibura dukurakora fete y'abakecuru tufite mu rusengero turakora fete y'abana b'abasore dufite turakora fete y'abantu barangije kaminuza hello ni hari umuntu wakoze urubuga ngo guko mutwerera ngo baramusengera ku busekereteri bw'ikanisa imagine kamere ariko ni umugaya se nta mafete ni mode ya mafete ngo baza basohora ngo mukujya ngo no kunywa ngo bagasohora mu gukina haleluya haleluya ngaruka zo gusenga ibigirwamana na mafete grafike ya matgraf izizamuka izizamuka abakire izizamuka izizamuka to hano muri Amerika abantu bagira ubushakashatsi umugabo numvise azi ibintu bya Amerika uzorebe uzosanga iminsi yose ya Amerika igira ikintu citirirwa
aho aho none none bizoroga natwe igiminsi yacu tuyishire muri kalendari zibintu ariko nshuti bavandimwe abana b'Imana bo suko twebwe twongera uko iminsi igenda iba mibi twongera ibihe byo kwiha Imana cyane kugira ngo dutsinde umubi tuzabona Imana tubane nayo ntabwo ari ibihe byo gukina ntabwo ari ibihe n'ibihe byo kwambara ibigunira ibihe turimo n'ibihe by'ibigunira si ibihe z'umwambaro w'icyubahiro umuntu utafite uko kumenya azagwa mu mutego wa Satani Yesu adufashe kandi turabashimiye mu z'ukuri ko mwabanye natwe mukatwumva turabakunda kandi tubagira ku mutima niyo mpamvu tugaruka hano hano ni mu rugo turisanzura ababyeyi n'abatatuzi twarushe turamenyana urimo kugira ngo niba mwaravuye nko mu nkambi urimo ngo naje niho navuye tumaze kuba abantu banyu natwe namwe muri abacu niyo mpamvu igihe cyose nuhushuka hano nubwo nubangiye ahandi ariko nokwinyuza hano kugira ngo mbaramutse Imana ibahe umugisha kandi turanabasezeyo njewe nabandi barasezera ariko wenda nituva hano murabizi turahita tugenda Imana ibafashe Imana ibagire neza twirinde tutagwa mu kibi tukagirwaho n'ishami Yesu abafashe kandi abagire neza Amen.